Abakunzi ba Zaratunyuze TV mbahaye ikaze murakagira impagarike n'ubugingo mu birari by'amateka twabateguriye iby'umutware Rwubusisi wifuje kwitiranwa na Yosefu wigereranije nyina w'Imana akamurongora. Bamwe bakunze kubivuga babigira urwenya, abandi babifata nk'inkuru mpimbano, ariko nyamara ni ukuri impamo ko ibyabaye. Umutware Rwubusisi rwa Kigenza yari umutware wavukiye Rwahi mu Bumbogo, akaba yaratwaye mu gice cy'ingoma y'umwami Mutara Rudahigwa ndetse na Yuhi Musinga. Ibyo yakoze ubwo yajyaga kubatizwa byabaye amateka n'ubagisetsa benshi. Rwubusisi yari umutware ukomeye kandi wubahaga cyane ibijyanye n'umuco nyarwanda, ariko akaba yaranatwaye mu gihe abamisiyoneri gatolika mu Rwanda bari bamaze gushinga imizi, ndetse baranabatije umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wemewe kwakira akabatizwa akaba umukristu, yahise ahabwa izina rya Charles Léon Pierre, ndetse niwe mwami wa mbere w'u Rwanda wabaye mu nyubako ya kijyambere yari yarubatswe n'abakoloni b'Ababiligi. Umutware Rwubusisi rwa Kigenza ariko we nubwo yemeye kubatizwa akaba umukristu, nyuma yo gusobanukirwa iby'ukwemera kutari gusanzwe kumenyerewe mu Rwanda, yagoye cyane uwari ugiye kumubatiza, ndetse ntiyemeranyije n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari warakiranye yombi umubatizo w'abazungu. Padiri ajya kubatiza Rwubusisi yaramubajije ati, mutware urashaka kwitwa nde? Rwubusisi aratekereza hashira akanya, arangije aramubaza ati, ese wowe urashaka ko nitwa nde? Padiri ati, reka nkubatize Petero. Rwubusisi ati, oya kabono kanyoko uburoga Musinga iryo zina sinaryemera. Petero yahemukiye sebuja Yezu, kandi njye sindahemukira umwami. Nuko umutware Rwubusisi arongera ariyumvira, arangije aramubwira ati, ahubwo nyita Yosefu ka kagabo mujya muvuga kigereranyije nyina w'Imana kakamurongora. Nuko Padiri arabyemera, ariko atangiye kumusukaho amazi ku gahanga nk'umubatizo w'abakristo gatolika ukorwa. Rwubusisi ati, oya sigaho, urwo ni uruhanga rw'imfura ntirugira amakemwa. Nuko amutungira agatoki igice cyo hasi ati, ahakoze ibyaha naho, ahandi hareke. Ngayo nguko ku byo mujya mwumva ku mutware Rwubusisi. Imana ibahe umugisha. Buganda ntugire cudana, Buganda ntugire cudana, kubera ubusamba yigiriye ngo kuresha umukobwa ntaguhakanira. Kunda nguhoza mukaro, kunda nguha amata y'inyamamare, kunda